Mito, I miss you, baby. Mabuja rwose nari mukumbi ariko urabona rwose ibara muri Amerika ni muri Amerika rwose urabona inzobe yari yongeye yaranakeye mu maso mabuja cyakora nagukumbi nkumbiye kabizo umbiye kabizo kawe rwose mabuja ariko se naguratangira akazi ngutangira twoherereze ku madolari oya nagakazi batakabona mundategereje nyine iminsi mike ariko nzagatangira nyine ndacyari ariko urabona ko twebwe impunzi turenze twebwe iyo tukigerayo hari amadolari batwakiriza yitwa kaza neza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahita welcome ubona baguhaye ntabwo natangiye akazi dore nakuhana naje kureba ko bari kunyandike mu kazi ndonga hari naje gusaka ko gukoropa aho gukoropa Gujo kujya kujukoropera nawe bari ufite abagukoropera ko oya mabujuru mva ko numu diaspora giye komena amadolari noneho twakitenge turi kurya n'amadolari kurumva yuko ubwo arabyivugira ati n'umushahara bazatwongeza rahira wallahi cyakoza ubu mugiye kujya muhemba mu cyumweru nk'abakinnyi oya ahabo tujye kujya duhembwa se buri koko si ya mbere mu Rwanda ubu ngiye kujya mpemba umushahara wahembwa nk'abakinnyi batatu bo muri se buri koko Yes, kwipimisha ariko nasanze ndi muzima ameze neza cyane. Ibintu sawa cyaba kabisa. Sawa terebye kabisa. Waserebuye bigana. Ebara naserebuye kuko ubwo banari mfite kuko nahuye n'abantu benshi nge naranaga n'umuntu rwose afite n'ibinini ku musego. Ibinini bya sida. Ariko byanangaje kuri nasanze ndi muzima. Ebara. Alright, akatonje duikaze kureba X large twizere kumeze neza cyane. Hanyuma twihuse ndabona telefone iciyemo tugeze kuri set ya Gatarina ya Kamwana aravuze ati ntabwo twakora ikiganiro narabanza guhamagara Mabuja. Agiye kubanza kuvugana na Mabuja we live twumve nk'amagambo amwe namwe afite ku mutima bwa mbere. Ajya kuganira na Nyirabuja kuri telefone ubundi tugaruke mu kanya gatoya. Umeze ute USA? Kwabaye umuzungu rwose Mabuja Amerika na Amerika ko kurabona ukuntu ni kuyagara n'abantu bavuga ngo uri icyuki noneho ntibakubona babaye umuzungu neza neza rwose Mabuja uri kuryikira aho ngaho se bakavuga nka Kinara imboga zigiye kunyiza agakoko Mabuja amerwa kurya kugakoko kirina ukuri kw'Imana njya nibuka ukuntu kera wansokanaga kwankubita za Musanze kwankubita muri hoteli zikaza ahantu hatandukanye none ubu narakakaye rwose oya uyu munsi naje gukina Gatarina rwose uyu munsi twongeye twayitangiye kuva wagenda nibwo twakongera kuyakitinga Asia twari twaragize ngo Gatarina izahagarara ariko nyine uyu munsi twaje kuri tele dusanga ibintu ni motomoto cyane Evan turavuga tuti ibintu ni sawa cyane ariko yaka atireka muvugane ngo ibintu by'akaboga n'ibintu by'udu ariko ducupa ngo yatuvuyeho rwose muri iyi minsi ndi kwifata neza kabisa ibintu by'agacupa naragabanyije Asmani nawe mbino hano nyuma nta kibazo Mabuja natwe turagukumbuye rwose ariko ubwo nongeye kukubona ho vraiment abyibuze agatima gasubiye mu nda rwose Mabuja nanjye mu minsi iri imbere rwose hari igihe nagutakaraho rwose nerekeje Kansas Shanda bakumbuye mana Asma umeze muti Turashima Imana kabisa Shuti yagenze neza yagenze neza umunsi wa mbere kabisa twagerageje muri make ko bari tayari konja kubona season nshasha muri Amerika ni Kigali ewana babyitegure kabisa n'umuriro nyine tu bana twaje tuje none Gatarina ni moto n'umuriro kabisa batubwiye ngo Gatarina ngo wayishizemo ngo $10,000 by'idolari ngo ugiye kuzana kamera nshasha oya ntabwo ndayigura bari kubesha oya ngo washoyemo $10,000 kugira ngo izirenze ariko amajana numara gufutisha neza n'agasharu zatwongeza cyane ngomba kutwongeza rwose oya kabisa niwumva ahabwe munsi ndarya kanyama tukatinga turi no gusoma muganywa mukarya inyamba zose mushaka ariko rwose kabisa urabizi ukina hari twagitingaga rwose mu gitondo tugafata breakfast saa sita tugafata lunch ubundi saa cyenda tugataha ntabwo wigeze dufata nabi rwose ntabwo ari twa dufilime twina tw'incakarafu umuntu agenda akirirwa aho ngaho nta breakfast nta no kurya saa sita banakugabura bagakubita ibitoki bibiri Mabje ariko se ntabwo uratangira akazi ngo utangire twoherereze ku madolari ra Oya ntabwo akazi batakabona mu ndategereje nyine iminsi mike ko nzatanga nzagatangira nyine ndacyarindira ibyangombwa Ariko urabona ko twebwe impunzi turenze twebwe iyo tukigerayo hari amadolari batwakiriza yitwura kaza neza muri leta zunze ubumwe za Amerika bahita welcome wona bagwaye harya mwebwe no kugenda uritegera twebwe tugenda for free nta kiguzi rwose twebwe impunzi tugenda for free nta kiguzi na kimwe ese Mabuja n'iki wari umukumbiyeho cyane oya Mabuja rwose nari mukumbi ariko urabona rwose ibara muri Amerika ni muri Amerika rwose urabona inzobe yari yongeye yaranakeye mu maso Mabuja cyakora nagukumbi nkumbiye kabizo umbe kabizu kawe rwose ariko kaka bizu wamereye igicumbi ukinsanye igicumbi mani bari kudukoresha interview ya mbere kakankubita hano kutama nubwo wa kamera muri desametre nkaho ngaho uri rwose nagafatira hano kuri WhatsApp nagafata da rega Mabuja rwose nubwo washatse nubwo washatse ndagukunda iyo abantu bari kuvugana muri izi gahunda ubanza ukareka umuntu akavuga wari guhita avuga turuwa utarigira ngo ari kuvugana n'umuntu kuri telefone abusha wanjye rwose urabwira iki yakanoneho kugira ngo tukureke ubanze ukore n'izindi gahunda aho ngaho ndabwira ko mukumbuye cyane na misana na kumisana yaka mito I miss you baby I miss you tatimo ejo mbazakina mu mujyi na ba papari na bangona bose ubabwire ko mbakumbuye mbakunda cyane nkumbuye ari nkumbuye ikindi kandi navuga ni ku bafana bacu abakunzi bagatari namwe mwarayibuze muvuga ngo ntizagaruka muhangayitse yagarutse nitegure imiriro asante sana ono manya nginaha ariko gake gake ndagenda bahereza imaje zinaha nziza alright Thank you very much. Thank you very much Mabuja natwe turagukumbuye ariko ubu ngubu rwose uturemye agatima ubwo tuvuganye nawe uri muzima natwe turi bazima so itimu yawe iracyahari iracyari very ready Mabuja Mbo icyo nkumbuye cyane ni amadolari rwose ugerageze utekinike wakwindikisha muri aba baturanyi bawe muturanye nubwo wanyohereza $20 kabisa wikopeshe rwose fata akadeni asumani nkubita $20 merci beaucoup Mabuja uyu munsi ndarya akaboga rwose Mabuja so nirafurahi sana Mabuja nuko bigenze yaka nizere ko nyine ari sawa cyane Mabuja muravuganye katari n'ubundi twari tuzi ko yabaye kadaveri oya rwose mabuja ariko ngiye yare n'uturanavanga yare tubwiye ko gatari n'itarazahagarara ko nagera United State n'ubundi amaze gufata umurongo neza ko film izakomeza. Ese Asman tuzi ko yahagaze ndabona mwana azanye ibintu by'amakamera yameze nka yandi muri za Hollywood. Ya nago yahagaze abafana bahoraga babitwishyuza ariko twabwira ko project tugiye kuyisubukura ariko ubu ngubu uyu ni umunsi wa mbere twashutinze ni iminsi itarenze 2 cyangwa 3 episode ya mbere kabirasohotse. Okay. Ubwo se none uko twari tuzi ko mwakinaga kandi ariwe main mukinyi uri main akaba ari iriya bizagenda. Ya no kuvuga ngo we ibyihari nuko we azajya shootingira hariya agashaka n'abantu bagomba gukorana nka team natwe tugakora ahangaha tugashyiramo amashusho bikajya bibera muri Amerika bikabera no mu Rwanda ku buryo yohereza nk'editinga mwohereza ka prodinga niko bimeze yaka ariko muri no minsi warushomereye kabisa nari ncomereye ariko nubundi ngiye uturakanago nya ntubura ariko ubundi itimu yanjye nabarizwaga murumva ko yagarutse utangiye kujya wihevuga setese tuzakira ariko urumva ko equipe yanjye nubundi ko yagarutse ahangaha ni byiza cyane gusa uri kumwe nazo kuri Terizari atari group yanjye rwose niyi n'abandi jo bazababona ba papari banguna abandi barabose twakinanye babakiteri principal bose jo bazaba bahari kabisa. So ubu ngubu nuko ngo abantu bari batangiye kugenda baluzinga hope ko Gatarina ishobora kuba wenda yara ikwamye ubwo ntago ariko biri ntago ariko biri kandi igiye kuzira umuriro nicyo kintu nabizeza igiye kuryoha cyane ewana n'umuriro kabisa. Urabona noneho urabona ko mabuje ari United State urabona ikipe igiye kubona ingufu kuko bagiye gushoramo n'amadolari ubona amakamera ya Hollywood se mabuje urumva ko n'umu diaspora agiye kumena amadolari noneho twakitinge turi kurya n'amadolari kurumva yuko ubwo arabyivugira ati n'umushahara bazatwongeza rahiri wallahi cyakoza ubu mugiye kujya muhemba mu cyumweru nk'abakinnyi oya ahabo tujye kujya duhembwa seburi koko siya mbere mu Rwanda ubu ngiye kujya mpemba umushahara wahembwa nk'abakinyi 3 bo muri seburiko serious kuko amadolari agiye kwimena amadolari agiye kumeneka ariko uko muzajya babema namwe nimuzajya muyinjiza kuko urumva yabahemba se butinjiza uyo natwe tuzatwinjiza no kuvuga naho buryo YouTube yamuhembaga hano hari yagiye kwikuba kabiri kuko hari azajya hembwa mu madolari hari ya $1 YouTube izajya imwishyurira hari ya USA ubango hari harimo avantage kuko amafaranga YouTube yamuhemberaga hano hari ya USA azikuba kabiri urumva ko tugiye gukora cyane. So urumva rero ibintu ni sawa cyane ubu ugiye kuba umukinnyi wa mbere mu Rwanda uhembwa amafaranga menshi wa filme Gatarina ubu niyo filme rwose igiye kugemba gashara gatubutse hano mu Kigali hano mu Rwanda urumva ko ari sawa cyane. So nkuko bisanzwe ni kuri Asia Films cyangwa nabyo mwarahinduye oya na Asia Films ntabwo twize duhindura nta kintu na kimwe twize duhindura. Asman ariko nawe twabonye madamu yaragiye wana nakubonye ku kibuga cy'indege wenda kurira disi ya madamu wabonye madamu Asman agenda Asman ariko ziko yaka wanze kunahira ubuko ariko yakarabutashye naraje nuko utambonye ukuri kabisa naza gufotora gutyo ugahita urabya yarahara ahubwo wowe nuko ari umubyinuza yarari muri VIP agomba kubona abantu bose baje kumbwira emotion wagize ku buryo ushaka kurira ku kibuga cy'indege ngo madame aragiye we biba bigoranye nyine kuba bamarana n'umuntu amezi 3 maze kumenyera ibintu byinshi aba gukorera iby'ubumukorera mwishimye nyine ukabona nyine aragusiza aragiye nyine ni ikintu nyine utapfa kwakira ariko nyine no kwihangana nyine nakundi ariko rero ngewe Gatarina sinzi Gatarina ishobora kuba ari ya diaspora kuko reba yakabungu tuvugana ni mukandida ugomba guflyinga vuba wowe nawe butayari vuba uragenda Asi yaragiye fofu yaragiye ninde wundi wagiye cyangwa utara uri hafi kugenda Gatarina mwetse mugiye gukirara ntabandi ngiye kujya kuyikomereza yo nyine ngiye kuyikomereza United State filme Gatarina yakawe n'uzagenda mu buryo nyine bwabo niko kuvuga haryo bavuze ngo nukujyayo mwita mubona kazi twebwe tugenda VIP tugerayo inzu ziteguye ubu nzagerayo inzu yanjye iteguye mfite n'umuntu ugomba kunyakira ari byahemberwa uwo bita case worker n'uzabuncinzwe afite dossier yanjye we azaba yaba ari umwera yaba ari umuzungu nyine nibo bera vuga bera nubwo kunyakira anyigisha ukuntu ibintu babimeza aho ngaho nk'ikigero bahita bankubita amadolari yanjye yitwa welcome in United States turakaza neza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntangire nyari igihugu none se yaka ari nge nayo nduzagenda kivi VIP Angena ini ndozagenda JVIP. Nawe uzagenda kuri declaration ya madam ariko uzagenda nk'umunyarwanda. Je nzagendera ikirefige for free. Wowe uzitegera wowe bazanamini ibiciro uzatika. Ariko ngewe nagenda byose byose. Ariko nawe ashat ariko nyine urumva we abasanze nyine madamu we. Yazagenda sanze madamu. Ako yakanabonye nabo nkiganiro baje kwipimisha. Kiganiro baje kwipimisha. Nari nagiye kwipimisha ariko nasanze ndi muzima ameze neza cyane. Ni sawa sawa kabisa. Sawa trebye kabisa. Waserebuye bigaragara. Baranaserebuye kuko ubwo banari mfite kuko nahuye n'abantu benshi nge naranaga n'umuntu rwose afite n'ibinini ku musego. Binini bya sida. Ariko byanangaje kuru nasanze ndi muzima. Ndakubwiye ngo ubikemezo urafashe. Ni ukwirinda rwose. Naleze warabibonaga kabifite. Rwose ngiye tukaryama rwose ari kunywa n'imiti rwose kubera ko ngiye wemeze nk'umuntu w'ikihe ubonaga afite ibinini wowe ukajya kumwiyahuraho kandi ubona nyine afite ibinini bya sida kandi nkanakoreraho shakama na prudence yazanga ni giki wabaga wizeye ariko rero buriya Imana ibikubwiye ati hariya rwose hariya wabwiye nuze ngo ni nzoto Nzoto bagundabwiye vava kubwiye ikuntu gitumu barakusakarana nzoto na ngayite susakana nzoto Imana ugure yakubwiye ngo nzoto uzongera oya burari rwose nari namaze gufata icyemezo ubu wumva gumeze gute mu mutima ujyayo oya kujya kwipimisha we nta muntu bidatera ubwoba tunyura ahantu hatandukanye iyo ugiye kwa muganga ugiye kwipimisha sida buri wese abari gusenga buvuga ati Imana ifashe igisubizo kizari kizima ariko ibikemezo nafashe ntabwo ari ukuvuga ngo nzifata ariko n'ibinacika agakingirizo hafi aho nibyo byiza rero urumva ariko n'ubundi ntabwo wari kuvayo ngo nusanga harahiye ngo uzutubwire ngo harahiye ubundi uko biri kose ugomba kuzutubwira ko atigeze oya Yanjye ndi muzima gusa iyo bambwira ati nararangije serious nari kwimanika ko njye ubwanjye sinashobora gukurikiza imiti ko ndi umuntu wikundira icupa nubwo nanayifata nshobora kwibagirwa kwiyo so nuvuga njye nyumva ngo ndarwaye no guhita ni rero urumva rero Imana nimbi kugira nizere ko wanapfukamye ugashimira Imana oya Imana bwo ngomba kwishimira kuko ni igitangaza kubona narahuye n'abantu benshi banduye njyewe najya kwipimisha ngasanga ndi muzima so ntabwo ari imbaraga zanjye n'igitangaza cya Nyagasani très bien so nuko ngo ikamera se bana ya yawe muri Hollywood yaci barambunizo bakinishije ngo apito ziba ziri kuri zapu erega mu Rwanda asigari ibikoresho asigari ibikoresho kama cyangwa yuzi ni imari zitangiye kuva muri hanze y'ingiyo za diaspora barimo barohereza nawe urabyumva niyo mpamvu yagatubwiye ngo agiye kubahembwa amafaranga kubye inshuro 3 umukinnyi wa mbere mu Rwanda uya ngewe no kuvuga umukinnyi abakinnyi bahembwa menshi muri Seburikoko ngiye kujya mpembwa amafaranga ahembye abakinnyi 3 bo muri Seburikoko so nuko ngo koreka tubashimire cyane turabizi muri kuri tere mukomeze mukubite ubwo ibintu bigene neza cyane murakoze cyane asante